Pfla aravuga ati umuntu wamuheje ku kiyobyabwenge ninde kinjya miliyoni 1,800,000 izina ry'Imana nambitse igihugu cyose harimo Clement Kina Music Riderman Jay Paul nyakwigendera Fireman Gitoko Rafiki Urban Boy Tomclose yigubitare we nari mapfiriye nje nari mapfiriye Yes, of course, your baby now for you get to go bisanzwe. This is Vibes TV. Vibes TV ni handi tugenda twikaraga dushaka imihanda. Abantu bose babastari urumva yaba baraperi, yaba abandi bantu bari bose bakora undi muziki, cyangwa se nakora ndi show biz mu buryo butandukanye, cyangwa se ubundi. Today twagiye kure umuntu wambika abahanzi cyangwa se umuntu wambitse abahanzi benshi b'ibyamamare muri uru Rwanda. Uyu nguye yambitse obitera Riderman, yambitse abantu benshi, yambitse abaraperi benshi, yambitse ba Bulldog yambika abantu benshi ba Fireman nta muntu utigeze yambika ndetse kugira no gwambitse umuntu bitakiremo muri Kina Music. Okay. Bamwita Kikipeti imeze bite? Na moro bro. Kikipeti ko ndeba utameze neza mu bijyanye n'umuziki. Kandi ahandi ni neza ariko ndabona mu bijyanye n'umuziki. Ariko umuziki? Umuziki ture umuntu abayihishe. Umuntu abayihishe. Abayitsembye babita kwitsemba mana. Gutangiye za sirenge za zimwe z'abarapera. Umuntu abayitsembye ariko umuntu akitsimba akavuga ati ibintu bizajya hanze manega. Bizajya hanze. Kikipeti tukuzi kera cyane kuva kera kabisa. Okay, kabisa. Ya kera. Kugabana igi de general n'abandi bose. Kikipeti umuziki wawe bimeze bite? Nshaka kubazaho cyane kurusha uko nakubaza kuri fashion cyangwa ku myenda. Imyenda irahari manika ntago nakubeshye n'umuziki ahubwo harabawuryamishije ubona ari imbogamizi babo mu muziki wa Kikipeti nimba reka dushake turebe abaryamishije umuziki ni bandi ni inkunga se zibura ni ibihe bibazo biri kubera hanga mu gihugu cy'iwacu twavukiyemo se nkawe uri kumbaza ubundi uragira ngo twakore iki No kuvuga ngo rero buri umuntu agiye kuvura indwara arabanza akayijya mu mizi akamenya ngo ikibazo cyari ni ikihe akamenya ngo ibintu biragenda gute ngi nurumva ngiye hagati aho ngaho ikintu cyambere cyo kwanza kukubaza ese Kikipeti mu muziki we nibihe bibazo byaje kubaho kugira ngo Kikipeti umwanya none aba atari gukora umuziki nawe mbehagaritse bite n'ibibazo mbehagaritse ariko biri hasi ntago biri hejuru biri hasi turabanza dufate abapeti batoya ko twe twakoza akazi igihugu cyose kirabizi kugira ngo abapeti bamenyekane ariko tubanze dukore nimba twe twarakoze ba Fireman bagakora ba Pfla bagakora n'abamasho mpamva nubwo bari barahantu muri Rwanda hari mu Rwanda hari kurahazi Rwanda hari bayite ari mwishe niyo makuru dufite Rwanda hari bayita ngo Bayitisheni maniga. Ariko none twebwe reka tubanze dutegure. Turebe abaraperi. Nubwo umuziki uri guhagarara. Turebe ikintu twakora. Kikipeti nk'umuntu wagiye muri industry nyarwanda. Ni iki ubona nyine kibura ngiye nakomeje kubaza ikintu kibura kenshi. Urabona muri rap cyangwa se hip hop ya kera pana ino bazinyo by'abadiriri cyangwa ibiki. Ni iki cyo kibazo cyabayeho kugira ngo ubone ko nyine wenda umuziki wa hip hop ya nyayo watsikamiwe hakaza ibintu by'ibinyu version bikahita bijya hejuru ibintu byagiye hejuru byaragabanutse nyine wowe nako uri kumva ikibazo neza nakoje reba hip hop nyayo mwe mwitango ni hip hop nyayo sibyo kubera iki nyine ubona ko yatsa nk'iyatsikamiwe ahubwo ugasanga ni new version y'imirongo na Madrid ngo ni trap ugasanga ibyo mwe biratwika ubona ari kubera iki nkawe ese niko Jepoli yapfuye se Jepoli niko yapfuye ko uramuna ko yaratangiye kurenga yagomba kujya industry hanze ni ko yapfuye se cyangwa ko yapfuye nese kuko nubona kiriho nubundi ntago hip hop nubundi yaronoteo wenda we yaragendaga kwakora bashaga kwiupdatinga kimwe nuko ubu ngo ntago twavuga ngo kubera ko ngo Bulldog ari gukora ibitaramo ahantu hose ngo hip hop yakera ngira cyakora nkuko bisanzwe gicyo nshaka nukuvuga ngo niba batumiye arena tugomba kubonamo abaraperi tukabona batumiye igitaramo cy'abaraperi Niba bavuze ati turajya wenda gukora wenda iri ya Kigali Hip Hop Festival twakwikonamo nk'abantu bakoze umuziki nka ba Pirato ba Banegiji ba kera bawo we Kikipeti barwa matindiri nabandi urumva niyo mpamvu rwo ngubwira ngo njye mpamvu uri kukubaza gutyo ndikubaza no kwiye kinyine bitakiri trend cyane ubona ni ihe mpamvu
ni impamvu y'abanyamakuru ni impamvu yamwe abahanzi ni ihe mpamvu impamvu yabaye ngi gusobanurira abongo bararyamye bari kwiyorosa bari kwiyorosa nimamara barapere ntago bakora nimamara kwiyorosora bizagenda gute bizagenda gute rekorebe pirato ndabize nawe turi kumwana rekorerwa amatindire rekore ukuvuga ngo reko aba nabahungu bari bari hasi ariko abo barimo kugerageza kwizura we Kikipeti ariko baje kuzura ipapo ikamanze nkubaza bese twe tuvugane ikintu kimwe bro reka tuvugane ikintu kimwe turi serie ngiye ikintu cyo kubaza ntabwo urimo kucyumva kugeza umwanya none ngiye ndi kukubaza no kubera iki abo bantu kuvugana abo n'uko na mu kibuga bimo baraza bazura ibintu urumva ariko nese family ntagakora ako ni byiza cyane nese negije ntagabaho erega nese family nakubita ahantu hamwe akamuhamagara negije ntabe yajyayo ubona no kubera iki ni ikibazo cy'ama management ni kibazo cy'abapromoter twebwe ubwacu ni kibazo cy'abahanzi mwebwe ubwanyu cha kusubize mwa abantu batatu na abahanzi cyangwa se na abamanagement cyangwa se na abapromoter ni ba management ni management z'umwe ni mbakere mafashe fata fireman ari karafata na pirate arafata na pirate afate na keke reko muna tambuka afate nu, na narwamatindire narwamatindire umuziki uje hanze umuziki uje hanze uko kubere iki mwe akoreka ngo basi mubwize kuki muri kuzimya igihugu aha aho gukira n'icyo cyo igihugu kwebwe ture ikintu dushaka twe twakoze ibintu kera turaba peti turaba rapel twegesha abana ibintu bigeraho birahagarara ese urwanda ho tugeze turashaka ko tugire ngo ruzamuke ruzamuke mu mpande zose niba ruzamuka mu iterambere ruzamuke niba ruzamutse mu muziki ruhere muri hip hop R&B niba kinabaho na drill n'ibindi byose n'izo ngo ni za afrobeat byose bizamuke nimba abarapeye bahari baryamye babakangure babakangure kuko tuba babona iki n'umufungo turashaka abantu basobanutse bagomba gushyira ipapo hanze ipapo hanze yarazimye kandi barahari barahari benshi cyane yarazimye kabisa ipapo yarazimye maniga abantu ngo bakira pa kabisa bafite ubwoba sinzi ni ndiye umuntu wabateye ubwoba ra ninde nyine ninde wabateye ubwoba mu gihugu cyacu tugomba gushiruka tugomba umutekano urinze ureze kandi abaraperi baka Amerika bakanayirenga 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 ubwo nimba twajya mu cyogajuru hejuru kwe nk'abanyarwanda turenge tuzamuke muzamuke tuzamuke nk'abaraperi abaraperi barazimye nako mana ari abantu biyoroshe amashuka ariko mana reka tubabwire ko ikibazo bavuze ngo ni management aha management bafata abaraperi babashuremo umufungo nkawe Kikipe tuba tugufata kujya niwe wenda nko muri Kina music numvishe ngo wambitse na Clement sibyo naramwambitse yes ibyo tubaza kubigeraho byo by'abantu wambike tuba tuve kuby'umuziki bafata abaraperi bavuga ati nkuko dufata aba afrobeat tukabashoramo wenda umufungo bakajya kuririmba hanze nabonye noneho Burundi barabyigaruriye ariko uyu mwanya wa none ntago ndabona mane abaraperi bamwe baririmba hip hop yanyayo bari kujya Burundi ari abaraperi gusa sibyo ntago ndi kubabona ndi kubona aba afrobeat ndi kubona new generation sibyo ntago turimo kureba abantu bakera dufata umuntu wenda nka Negiji dufate Kikipeti dufate nabandi tuvuge ngo abantu bakwiye gufatwa ba management ikabashoramo umufungo then nyuma yo kubashoramo umufungo bikagira gute nyuma yo kubashoramo umufungo biketa bavuga ati none tugiye no kubategura n'ibitaramo umufungo ukaboneka mbese ubu ikibazo gihari n'iki n'icyo abashoramari batemo gushora muri iki abashoramari barasinziriye aba arabirwe bacuruza amakariso bacuruza kandi arabaraperi rero gucuruza amakariso ugacuruza ugacuruza amabik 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 ari gucuruza ikaramu buriya ntare ariko usura ucuruza amakarito ucuruza ibikarito kandi uri umuraperi uri umuraperi mani umuntu umwana yabishyira he koko ahubwo abaraperi nibamenye agakino barimo agakino barimo n'u Rwanda barumenyekanisha u Rwanda ukeneye abaraperi abaraperi bari hehe turashaka abaraperi ba pirato bari kubura barwa matindiri bakabura ba abo basikaye tunabo ngubanye ba negije genero tutaje hejuru abo ba amashumampani bafishe amashumampawe ari shenere kagomba kuvamo nta idacika isheni iracika ariko rebe ikintu tuye gukora kadufata barapeli
tubashyire hanze iryo nitangazo iryo tangazo rigenera abantu bashinzwe amarajimari bafata barapere bafata barapere babashyire hanze mu Rwanda hose erega baranakunzwe tujye tunabyemera ko barapere baranakunzwe barapere igihugu cy'u Rwanda igihugu cy'u Rwanda keneye barapere turenge abaganda abanyamerika turenge no mu bihugu byo hejuru turenge uraku Rwanda mana ugira ukinisha ariko u Rwanda rukuntu rumeze uri gushininga niyo mpamvu twabonye rufite umutekano rufite buri kimwe rufite umutekano dufite abantu baroyoboye bazima eh u Rwanda rukeza kwerugana n'abantu batari neza burana na ikintu nagushimira nk'umunyamakuru muje kumbaza hagati yo dushimira intore zirushi ntambwe ize gisere dushimira perezida wacu w'igihugu no kuri ku Imana simba bese perezida wacu w'igihugu nta kintu atakoze ura abanyarwanda nuko message mugenera nuko abanyarwanda badashira gira message mugenera nuko uteza imbere wende ubuhinzi n'ubworozi n'umuziki buri abanyarwanda nako bashima nuko iko imana president w'igihugu yakoze akazi urabona igihugu bari kucyubaka waye huye nibibazo aravuga ati president akavuga ati ni iki kibazo cyabaye ese bari mu muyobozi w'imidugudu abari mu buyobozi wenda bwo bw'ubutu wa karere kuzamura akarere na ako kuki mudakora ibi bibazo ngo bisoke hanze wamureka tambuke turabikora niye mpamvu abantu tambuka nare niye mpamvu abantu badatambuke niye mpamvu abantu badakora ibyo bashinzwe ibyo bashinzwe niye mpamvu nuno abarepe nuno ababashinzwe nibakore akazi nimba binaniranye twitabaze n'abashinzwe umutekano twitabaze n'abayobozi bakuru n'abaperezida bacu b'igihugu cyacu badufashe hip hop isoke ije hanze yes ntago duhisha noneho kikipeti ubundi se perezida yakanga gufasha abarapeli ntago bibaho ese bibaho ubundi akazi kubaza perezida ubundi yakanga gufasha abanyarwanda abanyarwanda n'abarapeli ntago bibaho umwana ava ku ishuri akazarimo ngo njyewe ndajya gukina umupira ngo njyewe nzakina umupira papa akavuga ati urakina umupira kubera iki wowe ngo njyewe nzajya gukina igisoro aho yamureke kuko twihangira imirimo ndakumva bro hip hop turebe koko niba ukina ifite kuko tukuzi nk'umuntu w'umurapeli dukubite hip hop nyayo yo maniga mbakubite ingoma nshyashya iyo ariyo yose niyo yaba yakera ntacyo bitwaye twe nari mapfiriye njyewe nari mapfiriye igihugu cyose nari mapfiriye abantu bose nari mapfiriye ubundi ku bwishwa bukeye Kikipeti ndahutirwa nkakubitwa amashoti ndetse muri kagara inkweto zikavamo nari mapfiriye buri munsi uko bwishwa buke abantu barapfa ariko maniga shoti zanjye reka ukuntu ibintu bimeze reka ukuntu Kikipeti imeze nari mapfiriye mu Rwanda hose nari mapfiriye buri munsi uko bwishwa buke ndahapfira ndyama ku makarito nkiyorosa n'ibishangara nkaryama nkabyuka nkiyorosa ibintu bitabaho ariko Kikipeti imana kandi nda njyewe nari mapfiriye wapfiriye nawe wapfiriye njyewe nari mapfiriye njyewe nari mapfiriye nari mpfiriye wari upfiriye ariko reka nkubwire umva ipapo igatoya jya wumva ijambo rite hari ahantu wapfiriye wowe njyewe turakubona rero n'abapfiriye wenda mu bukene cyangwa se mu bindi bintu cyangwa n'imihanda ariko nawe nshaka kumenya ahantu n'abapfiriye nyine tu ni muri hip hop ni mu bushobozi ni he wari upfiriye ako abantu bapfira urabazi barabure nyine tubwire ni he wari upfiriye barabura badukurikiye bakurikiye neza we wapfiriye njye nakubwiye ngo turakubona n'abapfiriye imihanda nkapfira mu bukene ni he wari upfiriye njye ahantu nari mpfire surazi abantu ko batakimbona nta muntu ukimbona nta muntu ukikubona neza wari uzi ko njye nambitse igihugu cyose isi yose kwanza abantu wambitse abo bantu wambitse batubwireho izina ry'Imana nambitse igihugu cyose ni bande babastari nuko ngo ni isi yose man ako usaba nambitse ni bande harimo Clement kina music harimo Riderman harimo Jay Paul nyakwigendera yes rest in peace harimo Fireman harimo
Gitoko. Gitoko. Harimo Rafiki. Oya abantu rekanyiza ngo nta nubari. Gitoko ngo bakwiye kwita kuremera. Ari mu Bwongereza ameze neza zara. Cyakora Gitoko ndabanza ngushimire Gitoko. Urakoze cyane. Unyibukije umuntu Gitoko twasangiye hano mu isoko rya Nyabugogo. Gitoko rero ubu ngo basigaye bereye hanze. Zara ryoshye ameze neza. Ariko no umuntu bita Rafiki ubu ari muri mu kiganiro cya manager wa The Men Bad Drama. Basigaye bakora nawe ikiganiro. Nkubwo ngo Rafiki wasanga atakibuka kuna kibaho. Urumva ako se kera makina music niwe manager wa kina music waje ubambika abantu bakomeye cyane urumva komeza nabandi haikanani asigaye afite ibisumizi abani boy abani boys we nawe yarasenyutse ariko yaba safari hari yaba safi niwe umuntu nambitse cyane ako safa sigaye bahe ndaryoshye nawe yibere buraya urakoze cyane bose urumva baraza ryoshye urumva abantu nambitse nambitse abasitari benshi mu gihugu cy'u Rwanda kandi twagiraga ngo urwanda rumenyekane turagira ngo urwanda kugira ngo urwanda rumenyekane tugomba kuba twifunza manega nyuma kubambika toya kubambika nyuma kubambika byaje kugendekera gute Kikipeti naje gufapfiriye nayimapfiriye nyine yandirimba nakubwiye ngo nayimapfiriye ndirimba wakoze ni freestyle waduteye kugira ngo rekane abantu uko waruri mu buzima bwiza ariko birangira bupfuye kubera iki kubera ko weho abantu bose wambitse nta nugeza akora akambaka ngavuga ati rero umuhungu wanjye yaramfashije cyabaho ariko Pfla aravuga ati umuntu wamuheje ku kiyobyabwenge ninde kinjya miliyoni 1,800,000 ariko noneho aho ngereye ubundi gushyira ubwenge kujye bro ni ukuvuga ngo ntabwo ugikoresha ibiyobyabwenge kareka Kikipeti ni uko isomera icupa nta bintu nakanoresi n'inywera ntabwo nshaka ibintu bisaza igihugu ndashaka ko u Rwanda rutera imbere yes noneho ngendagira ngo abaraperi bari he bishe umuziki uretse we Kikipeti uretse kugira aho wenda abaraperi bishe umuziki ndagira ngo mbanze nkubaze uratubwiye ati ngende narishwe n'ibiyobyabwenge naragiye mu bintu byo kuyoyoma abantu banywesha ibiyobyabwenge nsangana bibi ese waje kubivamo gute nabivemo nagiye hano mu nzu ndifungirana urifungirana ntabwo ugeze ukora rihabu ntabwo nayikoze ntabwo ugeze ujya iwawa aho wapi nta kigo kigeze ujyayo nta hantu nigeze njya wakize ibiyobyabwenge gute rero nagiye mu nzu ndifungirana ibiyobyabwenge binshyiramo iminsi itatu ire eroyine ihita inshyiramo iminsi itatu ine itanu itandatu nza kwa Senegal noneho arangabura ko n'umuntu wigishije arandaho ndaza kumureba umusuze gatoya turahaca uharebe n'isoko nkoramo hano muri duherane ubu niho nihishe niho nifungiranye niho wifungiranye muri duherane banshyizeho umuryango na n'ubu cyangwa ariko ndacyacyambye uracyacapa nyine nk'umuraperi ndacyacapa nk'umuraperi ariko manega ntabwo nakira yewe ni rwamatendo usigaye umwe ngo yewe ako se reka nkubaze umuziki ko uri hehe buretse tumbere kujya ku muziki ngenda kumeza nkubaze ko nawe ufite content wahereza abanyarwanda nge ndi kubanza kukubaza nyine weho uri mu bantu batanga ubamyavuga ati njyewe Kikipeti nakoresheje ibiyobyabwenge mbivaho nta muntu n'umwe ujyanye ku mfunga cyangwa ujyanye muri rehabu cyangwa se ujyanye no ku bigo rehabilitation center sibyo cyangwa wajyanye ngo wawa cyangwa n'ahandi sibyo weho ibyo bintu uwo mutima wakuye ninde wakugira inama kugira ngo ibyo bintu ubashe kubivamo nge nigira umutima nama ariko reka dushimire Imana n'igihugu cyacu dutuyemo nese urabona tutageze imbere nese urabona nari gushima Imana ko naretse bira bintu reka dushimire Imana ahubwo turebe abantu bari kwica hip hop bari he akse hip hop kuki muri kwizimya wanago turi kwizimya niyo mpamvu twaje kukureba twaje kureba nk'umuraperi wakoze ibyo mateka none weho uterekanye n'abandi baraperi kuba ko weho wagiye mu biyobyabwenge urangije unigira inama yo kuba wabivamo urumva weho wakoze ikintu gikomeye cyane ndagira ngo n'abantu bashinzwe za RBC bashinzwe ubuzima bagomba kumva ko icyo kintu hari umuntu cyabaye ukagira ugatanga ubuhamya ukajya ahantu hakorewe ibiganiro runaka ukaba wenda watanga ubuhamya mu rubyiruko ukavuga ati urubyiruko mwirinde ibiyobyabwenge ko birashoboka kuko niba warafashe umwanzuro wo kuvuga ati ngemvuye mu biyobyabwenge nta muntu ukujyanye wawa cyangwa kujyane agufunge ni ibintu bikomeye cyane sibyo none rero we nk'aka Kikipeti turavuga ati ngiye nayo miliyoni zanjye 10 n'andi mafaranga 800 miliyoni 10 na 800 ngo gukipira Kiki ari mu bantu bategaga indege nawe urabizi avuye kame ikamupfarika i Kigali aje mu byango gucuruza birangira Kikipeti yanywereye umuzigo abantu banywa imizigo bababwira iki Kiki babita abajanki wababwira iki baho ubutumwa babireke n'abanyarwanda bose babyihorere
n'abana b'urubyiruko turi kubasaba kugira ngo ibintu babireke nubwo turi gutegura ama konseri y'abaraperi tutari kubona nta baraperi turi kubona ese jepo niko yapfuera ase hip hop iri heko nene ndagira ngo umbwire abaraperi umuziki mwawiciye mwawufungiye mushake kuntu tugira ngo industry umuziki nyarwanda abaraperi baboneke barihe aya hari umuntu turu ngiye kuza kuvugana nawe bita pirate pirate agira ikintu yavuga mu muziki turi gukora hanga pirate nameze nk'umuntu bapfungiranye pirate ari umuntu watanga ubuhamya na Kikipeti akavuga ati pirate ati rwose meze neza meze fresh ariko ndagira ngo umuziki tushyire hehe hanze out wewe ndagira ngo barabizi kuko n'ubu ngo bana baraperi bagenzi ba pirato bagusuye twa tubasanze angaha urumva ba meje babagusuye abo ba rwamatindi n'abandi none rero sasa kuruganda zimeze wewe ukuruganda zimeze n'ukuvuga ngo nkawe ndagira ngo dutse nka closing ikigando ko tuzakora part 2 sibyo zane aba baraperi baye babaje gusura baje kureba bari batu musaza ari hehe cyaka ubutumwa bubiri niba baraperi bashobora kukugeraho cyaka weza baraperi no batakugeraho kandi urafashije n'aba manager abo ngabo ba Ese undi kerema kwe cyeta gukora indirimbo. Akore na video basa kwitura. Kerema arambuze. Yarakubuze. Ntaga kimbona. Ntaga kikubona. Ntaga mbona. Nakubiye nimero niba nta kibazo. Nomero ya Kerema se nayikora. Ako. Nimero ya Kerema Kina Music? Eh. Hari umuntu ushaka kuyimbona. Hari umuntu ushaka kuyishaka. Aha. Babwira nimero yawe deje. Nomero yanjye. Eh. 07. Aha. 8. 8. 59. 59. 26. 26. Karindwe byiri. Karindwe byiri. Gatanu. Gatanu. Iyo ni nimero yanjye ugomba kumbona. Eh. None ikintu nshaka kubaza. Rekyo nimero tuyihereza umuntu bita Riderman, tuyihereza umuntu bita Kerema, tuyihereza umuntu bita Kitoko, tuyihereza umuntu bita Safi Madiba. Okay. Tuyihereza umuntu bita Rafiki. Rafiki zararyoshye zigameze neza zigakora ibiganiro akora kuri YouTube channel. Okay. Sibyo? Abo bantu twose tubabwiye ngo uyu muhungu yarabambitse. Niba kuko yarabambitse, ni mu muhamagare mu muremere. Ongeye usubiramo nimero yawe 078 078 59 59 26 26 72 72 5 5 urakoze cyane. Yes. Abo bantu bose ni inshuti zanjye Kerema Kina Music Riderman hari umuntu mwibagiwe Tomclose yigubitare we Tomclose uramwibuka manige butare ushinzwe gutanga amaraso mu gihugu naniwe naniwe wambaye umva nkubwire naniwe wambaye umwenda wa V w'umweru niwe wambaje muri Nyabugogo ndamwibuka niwe muntu wambaye umwenda wa V ari wo muhaye w'umweru nk'umuhaye ambwira ati agapira k'umweru ka V ariko abantu kubyibuka abantu kubyibuka ubutumwa bwenda babagezaho ngenda aza kubataginga kuri Instagram babwire ngo Kikipeti arabashaka Kikipeti musubireyo ari mu gakinjiro ka gisozi ari gukubitwa arimo kuririmba indirimbo anga muri Dwyran uri kuri mayarya ndirimbo bayita ngo nani mapfiriye yewe kiki nari mapfiriye wapfiriye gisenyo bese ibintu bijemo banyarwanda banyarwanda kazi kamaze mabwira ikintu kimwe niba Kikipeti rambitse abasitari bose mwumvishije okay arakoraga umuziki sibyo wakoraga umuziki hip hop then uyu mwanya wa none ukaba urimo kuhapfira sibyo uri kuhapfira wagiye mu byo bwenge ubivamo byo turabishima ukoze igikorwa cy'abantu imana ishimwe sibyo imana ishimwe imana ishimwe yaba music yawe niri gutera imbere yaba ibyo byango warahombye kuko nta muntu udahomba sibyo ariko niba kumenerimo niba kuko ari ikintu wakoze cyangwa se niba nta kintu wakoze bajye muri comment bavuga ati Kikipeti arimo kutubeshya bajye ariko ibintu kuko turabivuga rimwe n'emwe bakavuga ngo ni prank bakavuga ngo ibintu turimo guhimba bakagira ngo kugira ka za content zitwika sibyo Kikipeti niba kuko ari ikintu yakoze Riderman basubiremo Riderman Riderman hari Kina Music Kina Music Kerema hari nundi muntu wibagiwe muri umuntu akerema kefa cyangwa stereo rafiki yeah. akaba gitoko yeah. akaba Tomclose yeah. akaba a akaba urban boys urban boys batubiye ndirimbo bugeze nanizo ka boss yewe aba bantu bose ko numva arabakira kiki gara bakira uburi kiko neze narye kwapfira kubera uzi ikintu gikekenewe uzi ikintu kenewe ni ukuri ku imana simba beshi dukeneye inkunga dukeneye inkunga nimba ibintu binaniranye reka twitabaze perezida w'igihugu okay none ngiye hano imbere yakamwe wanaje kujya kirehe inkunga kujya perezida wacu w'igihugu Kikipeti ndabizi ko uri hano umuntu w'umusaza ngiranye nkunda hip hop sibyo njyewe nkunda hip hop bagenda ari bikorwa bya pirato njyewe nkwemereye indirimbo ebyiri abandi bazakora urakoze cyane
ndazikemereye ikintu mubwiye nzaza kuzikora ngubwira ati Kikipeti bamereze mu bantu twemera perezida w'igihugu yadutera inkunga hip hop ikazamo ikazamo simbesha yes of course it's no niba hari umuntu ubikinisha ni sina ry'amasingu besha urakoze cyane uyu munsi nibwo wansuye ako wende bitekereje utera we mama bagomba kubitekereza urumva wavuze tireka usureke bafite ibigwi ariko biri inyuma y'amarido twebwe twebwe no kujya gushaka bya biri inyuma y'amarido tukete tubizana none hanze tukabyerekana mu Rwanda Kikipeti warakoze ibikorwa tugomba kubyubaha reka tugomba impamvu tugomba kubyubaha warakoze amateka akomeye hari tafaro barashyize kuki ku muziki kuri muzika nyarwanda ishatse kuvuga iki rero reka dusezera abantu badukurikiye tuzakora part 2 ariko njye hagatanga wambaye ineme iki indirimbo ebyiri za hip hop urakoze cyane ariko video bo hari abantu shagusoza wambitse bazagira ko hari umuhungu umuntu bita Major Fabro uramuzi ko ari gukora ibitangaza Fabro man ako Fabro ejo bundi nago ndi ku memeja Fabro ko mushaka deja mu barapeli ngiye ndakubwira abaza kugusura bicuti zawe umuntu wase ninde umuntu wase zaguza Major Fabro Fabro nane namwambitse ariko ari akiye ushuti na Major Fabro uzaze kudushikira tuzakoresha ikigano wewe nande na Major Fabro sibyo umuntu taskaye tu wanamwibagiye mu bantu bavuze sky sky tu n'umuntu wanje sky tu nago yewe sky tu mana nyagasani yo mwejo sky tu asigaye mfasha ambwa ati wambaye nabi nuwo bita rwamatindi rero no sike turi rwamatindi yewe we cya pirato izo cyutse zazo zazi gusa dukuri pirato ariye pirato sinzi umuntu bamuhamagaye kwitaba wa mundebe hari yasohoye indirimbo baramuhamagaye sinzi byagiye wa mundebe akaza yasohoye indirimbo yarari hano part 2 nacyo bigutwaye okay pirato ariye kadusezera ubwo badukurikiye yego of course ni kuri reka mbabwize kuri ndaje ngushimira abanyarwanda n'igihugu cyose n'abanyarwanda bose na perezida wacu w'igihugu aradukundira biza kunda abana b'igihugu bose n'abanyarwanda bose n'abakecuru n'abasaza kuko harana akora ibiganiro njye mureba buriya buriya perezida agomba kudufasha n'ukuri nimba byarana niba duhaye umutekano kandi ibintu bikorozi niba perezida duhaye umutekano agatwubakira arena Okay. Kujya kuramo ibitaramo okay. akaduhereza ahantu henshi tujya kureba ibitaramo urumva okay. no mu gihugu cyacu urumva hari kwirebero hari bagomba gukora kuri Canal Olympia okay. naho nahantu abateye akavuga ati muheza abantu kwidagadurira okay. ahubwo we bwira abantu gutya bwira abantu babwire ngo mwe mutegure ibitaramo mufate abaraperi mubajyane ahantu umusaza yagize gute yatanze kuko umusaza we ibyara bitanze urakoze cyane uheje mu muziki kuko ngo zimeze bo amahoro y'Imana 2024 ngo tugira gute 2024 kangahe na kane Amore imana mu gihugu cyose cy'u Rwanda dutore umusaza perezida wacu murakoze kuko yatweretse aho tuzakorera ibitaramo byiza cyane murakoze cyane abantu bari bansuye hano n'abanyamakuru b'inshuti zanjye umunyamakuru yanunguye yansuye mu Rwanda rero ndagira ngo mbabwire ngo Amore imana muri jamenez kandi umutekano umeze fresh kandi nta kibazo reka hip hop tuzamure ije hanze turenge n'abanyamerika murakoze cyane abanyarwanda ndabubaha murakoze cyane n'urubyiruko yes ngakoze kubona natwe ni vibes tv kora subscribe no kunzogera ubundi dukomeze tuwatwika kubwe ngo nzakuzina abastari batandukanye nyuma yo kuzana abastari giye kwinjira ku bantu bakora akazi umuntu wese uzika akora akazi ariko asanzwe afite anahure na showbiz akari koko se ashaka abacuruza chapati cyangwa se acuruza n'amakara mpamagara nimurangire aho ngaho hasi ubundi mugereho kwiganirire twereke abanyarwanda niki dufite niki dushobora guteza imbere cyane cyane mujyanye n'umuziki cyangwa se n'abakora ibijyanye nawe bihure na showbiz ibyo byose uburi umunyamakuru umukomediye umukinnyi wa filimi cyangwa se undi mu fashion mpamagara umbwire ngo dusanga aha ngaha tuhashumike yari umuhungu wanyu Benovi ukabutirinyira ubwite ciao